Shalom, muraho, meze neza, amahoro y'Imana bane namwe aho muri ayo hose. So uyu munsi ndagira ngo tuganire ukantu runaka maze kubona cyangwa nabonye karanchallenging ukuntu ngira ngo mumbwireho byari byababaho mu buzima, sibyo? Mugahura n'abantu mu buzima batajya babasha ku appreciatinga cyangwa gushimira ikintu umuntu runaka afite. Ese ibyo bintu biba biterwa n'iki? Abo bantu babyiga nyuma cyangwa n'ibintu bavukana biterwa n'iki? Like reka mbahe mu rugero gatoya muraza kumbwira. Hari igihe nk'umuntu reka tujye twemera vrema. Last time hari igihe twari turi mu bantu, hari igihe uri mu bantu ukabona umuntu aciyeho wenda arasa neza kwa, arasa neza rwose. Abantu mwese mugahindukira ukavuga wow, he's so smart, arasa neza, uburyo agaragara n'ibiki. Mwese ushoboye akajyana akanabimubwira, si byo? Ibintu bibaho mu buzima. Rero ugasanga hari nk'umuntu muri sosiyete uhora uri ahora avuga ibintu biri negative ku muntu runaka abantu bashimiye, si byo? Ugasanga ahita avuga ngo ntabirenze. Mani, bro, nabirenze, birarenze. Niko tujye twemera y'ikintu umuntu ubonye ko ari cyiza. Say, bivuge ngo ni cyiza, wambaye neza, iki kintu kirasa neza kuri wowe, iki kintu kiri bon kuri wowe, kirakufitinga, you are smart. Bivuge, it's okay. Ariko abantu nk'abo ngabo babaho muri sosiyete agashaka kuvuga ngo ntabirenze. Ikintu cyiza abonye ko muvuze agashaka kugira ngo agihinduremo ubundi buryo muri sosiyete. Abo bantu rero sinzi uburyo ntabita, nagishatse kuvuga ko ari ishyari, ko ntabwo ari ishyari. Kuko ishyari nyereka ko ari ikintu umuntu muba muri kumwe, umuntu muba muri inshuti, umuntu muba muba umuntu wenda muba mufitanye bifu runaka, ariko si umuntu utakuzi, umuntu utagize gute. Nihe mpamvu abandi bantu bakuappreciatinga, hanyuma undi muntu igihe cyose akagambira kuvuga ngo no, buri gihe niyo mubimubwiye ukabona warababaye, ahubwo ngo ya ibi ntabwo birenze man. Reka tujye twemere umuntu ntagucaho yambaye neza, ubimubwire akandi kandi. Okay, ushobora kubimubwira akabifata wenda ukundi kuntu, si byo? Hari igihe ubwira umuntu ngo ni mwiza cyangwa yambaye neza cyangwa ikintu afite ni cyiza, uvuga ngo niwe umubwiye ngo ni mwiza, demarishe igahinduka. That's not good at all. Kukubwira ngo uri smart nta kindi kintu kiba kiri inyuma, by the way. Nuko mbandaho ko ibintu wambaye biri fit, biri smart kuri wowe, ari ukuntu byabihenze, byabidahenze, I don't care. Sinzi aho wabiguze, icyo nkeneye ni uko nakubonye nkabona ko birakubereye, si byo? Ni ukuvuga ngo niba umubwira ngo you are smart, ubitekerezaho twice, kuko biraza kukwicira ibitekerezo. Nurangiza ntugera mu rugo utangire gutekereza ngo uyu mukobwa wambwiye gutya, uyu mutipe wambwiye gutya, ngo ibyo byose yari yankunze. Nowe hari igihe umuntu akubwira ikintu Imana atanagukunze, si byo? Ariko kubera ko abona ko you deserve it, akabona ko uragikwira kubera ko you are smart, you are beautiful, uri mwiza, si byo? Ariko ubitekerezaho, kuko niba ubitekerezaho cyane biratuma hahandi hazamukiraho kwibona, kwirya, you know. Nimba nagendaga neza usanga utangiye kugenda wihengamishije, wireba, wigira gute bwa bwibone, which is not good, ntabwo ari byiza. Ariko mu buzima ujye mureka twemere, si byo? Niba umuntu hari ikintu ubona cyiza, mushimire, my dear, mushimire rwose, umubwire ngo akantu keza karasa neza kuri wowe. Hari urugero njya ntangazwa no kubona kuri social media, reka tubivuge gutya, ku mbuga nkoranyambaga hari igihe umuntu apostinga ifoto ukabona man ni nziza, oya tujye twemera, si byo? Ukabona makeup we imukoreye neza, ukabona uwamufotoye niba ari edit, sinzi byashizemo nashaka we yarabigize yaraguhinduye, I don't care, gusa nuko nabonye ko edit ari nziza. So nanjye I feel like I want to comment on this poster, nubwo namuzi, nubwo nageze gute, ariko the way igaragayemo iramfashe ku buryo nanjye numva nshaka ku appreciatinga that person, nkavuga wow, urasa neza, si byo? Ugasanga umuntu muri comment yamanutse ashizemo ngo ngurahaze my dear, ngo cyangwa ngo bise ni ibiki, si byo? Sinzi uburyo dufatamo ikintu, ariko reka tujye twemera ikintu niba ari cyiza, ukibona ari cyiza, si tubivuge ntacyo bitwaye. Ariko se umuntu muri sosiyete umeze gutyo, reka tumugarukeho, mubona biterwa n'iki? Bibona biterwa n'iki kuba umuntu abona ikintu
ko ari cyiza n'abandi bakibonye, ariko niyemere akavuga ati I'll make sure ko ndi buvuge ngo wapi hari hasi nta birenze, I'll make sure ko na mvuze ngo hoya nibibahura haza ibintu nk'ibyo. Biterwa n'iki mu buzima ko umuntu ubona ko ari ikintu cyiza agezeho mu buzima bwe, aho kugira ngo appreciating then wowe ugashaka uburyo ugaragaza ko ikintu atari cyiza. Why? Ni indwara. Ndashaka kumenya niba n'abantu bavukana, ndashaka kumenya ese ni ishyari, ese ni iki kintu kiri inyuma y'ibyo bintu, sibyo? Mane tujye twemera, ubwo muraza kumbwira muri comment. Nako natekereje ubu ndavuga se nk'uyu muntu ushatse kutubwira ko uyu muntu atarenze kandi twabonye mane abantu bajya bambara bagarere bagasa neza, sibyo? Ariko nimba ikintu cyemewe ujye wemera rwose, ntukajye ugaragaza ko ikintu abandi bemeye wowe ushaka kuvuga ngo ntago ikingigisha amazi. So mumfashe rero dusobanukirwe muri sosiyete abo bantu babayeho bate, ese ni indwara barwara, ni ibintu bavukana, ni ibintu biterwa n'ibikomere baba bafite mu mitima yabo, ese biterwa nuko bo babona ko batabifite, kubera ko biya bintu ntago ariko abantu bose babigira, sibyo? Ntago ariko abantu bose ibyo bakoze byose bibahira cyangwa byombi byose bibabera cyangwa ibyo usize byose bikubera, hoya ntago abantu bose ariko bigenda. Ariko umuntu bagikoze akagikora perfect, you know, akabona wow man yawe Marcel ninguvuga ati ndemeye hakavisa guhera hasi kugera hejuru, ndembeye kandi umenye gutanga ikintu uvuga ati iki ni kimeze neza pe, sibyo? Ariko ugasanga wa muntu still naho wabikoze naho usa neza amekinze shuwa kavuze ngo no oya ise nukubera iki ibyo bintu abo bantu bibabaho, biterwa n'iki? Mufashe dusobanukirwe tumenye ese ni iyihe mpamvu biri inyuma y'ibyo bintu muri sosiyete abo bantu baba babayeho gute kugira ngo bafate ikintu cyiza bashake uburyo bagihinduramo kibi kandi cyagaragaye mu maso y'abantu ko ari cyiza, nabo n'abo bantu bamwapreciatinze bamubwiye ati wow iki kintu cyiza, then undi akaza akavuga ukabona rwose yakataje aranashaka n'impamvu na reason ntashaka ngombwa zihimbe n'ibishaka bigire gute, ariko making a sure yuko atagaragaje ko ari cyiza. So naribajije nihe reason, nihe mpamvu iri inyuma y'ibyo bintu abo bantu bakora. So Imana ibahe umugisha, ndagira ngo musobanurire mumbwire nimba ari icyo umuntu avukana, nimba ari ubwoko bw'ishyari simbizi, nimba ari iby'abantu biga bakuze simbizi, nimba ari ibikomere byo mitima simbizi. So mufashe tubyumve kimwe, mumbwire ese ubona biterwa n'iki? So God bless you. I love you all.